twagiye kubasuhuza inshuti bakuru wa sportif Geni Théogène nk'ibisanzwe amahoro y'Imana nabane namwe uyu munsi mu gihe kinini tumaze tudaherukana ngarutse hari message mbazaniye hari ibyo Imana yagiye impishurira bitandukanye nibyo ngarutse ngo tuganireho reka dusenge Imana Imana ibane natwe twongeye kugushima Uwiteka Imana nzima Imana ikomeye Imana ishobora byose Imana iri hejuru y'ibyitwa Imana byose Mana turakuraritse kugira ngo umwuka wera abane natwe muri iki kiganiro kandi abari wo kutuyobora ngaho habwe icyubahiro urakoze ko watwemereye twatuzanye ubutumwa bwawe bwo gukomeza ubuherekeza mu mitima y'abantu biteguye kubwakira turagushimiye ko ugiye kubana natwe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen twongeye kubasuhuza Imana ibaho umugisha kuba mwemeye kubana natwe tugarutse mu biganiro bitandukanye ibyo Imana yatweretse ndetse n'ibyo tubona natwe mu buzima bwo muri iyi si cyangwa se mu buzima bujyanye n'umukristo njye mbabajwe n'ukuntu iyo nitegereje ibintu bibera abo bantu bavuga ko babonaga katazabitindamo nibo bafashe umwanya wo kumubwiriza kugyangaze mu nzu y'Imana tukibaza ese niba umuntu yarafashe igihe akabwiriza ubutumwa kugira ngo arokore intama ariko akazongera kunezezwa nuko intama yagiye ibyo ni ibiki ikindi gihe nigeze kubona mbona mu nzu y'Imana harimo abantu bakoresha impano zitandukanye ariko nyamara atari impano z'umwuka wera w'Imana ugasanga izo mpano bazikuye ahantu hatandukanye igihe kimwe Imana yaranganirije iranyereka ngiye kubona mbona abantu babakozi b'Imana barimo barajya mu isi y'umwijima gushakayo imbaraga twumvikane izi mbaraga abantu barazihabwa ariko zifite condition ikintu cya mbere nabonye kandi kinagezweho mu isi ya none nuko usanga abantu benshi bakora umurimo w'Imana ariko ugasanga izina rya Yesu bararivuga gakeye nukubera yuko izo kondisiyo zo kuvuga izina rya Yesu nazo bazihawe batemerewe kuvuga Yesu nkuko bikwiriye nagiye kubona mbona abantu benshi babakozi b'Imana ntago bari guhazwa n'impano Imana yabahaye ngiye kubona mbona barimo barajya gushaka imbaraga kwa Satani zo gukora mu buryo bwo gukorera Imana ariko mu byukuri ari ukuyobya uburari mu bantu kugira ngo abantu bayoke Imana ariko nyamara itari Imana nyamana ngiye kubona mbona barahabwa kondisiyo z'uburyo bagomba kwitwara ngiye kubona mbona barimo barasinya mu bitabo bitandukanye kugira ngo bemererwe ya mahame y'ibyo baje gushaka ikintu cya mbere nabonye ndavuga ku byo nabonye ndavuga ku muntu nabonye agiye gusama imbaraga zo guhanura cyane ndetse no gushinga urusengero bantu mukizwa mwitonde Bibiliya iravuga ngo nibwo buhanuzi butavangiye mwitonde mubanze murebe neza uburyo murimo mugendamo bantu mujya gushaka imbaraga hari ukuba ushaka amafaranga ukagushaka ubutunzi bwo mwisi ariko ijuru ryo ntari hari urimo urakorera Imana mu buryo bunyuranyije n'ubw'Imana nagiye kubona mbona ba bantu bahawe amahame yo kwinjirayo amahame barayemera yuko bagomba kwihubahiriza ndetse baranabisinyira ko nibageramo imbere bari bugendere ku mahame yaho bamaze gusinya uwa mbere yaratambutse ajya kuri biro amaze kugera kuri biro bamuhereza gahunda yuko umuntu uhabwa izo mbaraga atemerewe kwigisha ijambo ry'Imana cyane nk'uko biri ahubwo kubera ko imbaraga yahawe atari imbaraga zisaba gusenga Imana cyane nabonye asinya mu gitabo arazamuka ageze kuri ndetape ahita ahabwa amafaranga yo gushinga urusengero amanuka agiye gushinga urusengero ararushinga arangije mwongera kumubona mu iteraniro yari yahawe
sinyari z'amagambo azajya akoresha kugira ngo namara kuyakoresha ga atangire kurondora ba bantu baje bamugana bitewe nuko nabo baje bari mu ntege nkeya abahereza ibintu bitari iby'Imana kandi mu byukuri bakabyakira nk'iby'Imana niyo mpamvu ku munsi wa none hari abantu bamwe na bamwe hari n'abarindirira amasezerano batahawe n'Imana bahawe n'umuntu bitewe nuko aryo yahamagariwe ikindi kintu cyambabaje gikomeye cyane mu nzu y'Imana nuko babazungura uziko naje kwitegereza nkasanga nta hantu hataba bazungura nari nzi yuko mu buryo bwo mwisi no mu miryango ariho hantu haba bazungura gusa ariko usanga no mu murimo w'Imana hari abantu basenga ngo bamwe bagwe kugira ngo babazungure ukibaza mbese uyu muntu w'umuzungura ni Imana yumva ko izabimwimitse ese nasenga Imana ngo umuntu agwe none abone uko amuzungura azaba agiye gukora umurimo w'Imana so ikintu nabonye rero ni kimwe azitirirwa kagiye gukora umurimo w'Imana ariko ntago ari Imana izabimwimitse kuko icyahesha agaciro umurimo w'Imana agiye gukora nuko yasenga Imana kugitike Imana ikamuzamura mu rwe ruhande ariko adasenza Imana uhagira abantu bava ku ngoma Imana yabashyizeho bityo rero usanga wa muntu wasenze Imana ashaka ngo hari hagire abava muri wa mwanya abone uko ujyamo usanga ari we muntu uteza impagarara cyane kuri wa muntu. Wa muntu rero kubera gukunda umurimo w'Imana no gukunda Imana hari igihe biba ngombwa yuko akora umurimo w'Imana mu bundi buryo ugasanga wa muntu kubera ko yabiretse babandi hari abamurwanyije n'ibindi ugasanga batangiye kwamamaza inkuru yuko hari bitagenda neza kuri wa muntu kandi nyamara Imana yacyamye mu ruhande rwa wa muntu ugasanga rero abantu babantu kwera umwuka wera bafite ntago ari wabana b'Imana nge ntago nkubona nk'uwabana b'Imana ahubwo nayo uburyo nawe ugereranya ariko uko byagenda kose turagumya dusenga Imana hari iki Imana izongera kubiduhishuriraho ariko ugasanga abantu barakoma mu mashyi ngo twabonaga runaka atazabitindamo ese wa muntu wananiwe kureba ibyawe ngo Imana iguhagarareho ubitindemo urebe ibyo umuntu utazabitindamo wabirebeshejwe n'iki ikindi cyakabiri mbese uyu muntu ko yaje ukoresheje imbaraga umwivuga butumwa uririmba ubwiriza ndetse utanga n'amafaranga kugira ngo ivuga butumwa rigende neza kunejejwe nuko uyu muntu agiye ubingorano uzahemberwa n'izihe ndagusaba ko wowe muntu udukurikiye wakwisuzuma hari igihe wakumva ubu butumwa ariko ugasanga nawe hari ibyo wagiye wifuza ku mugenzi wawe kandi nyamara ijambo ry'Imana riravuga ngo buri muntu wese agire mugenzi we wamuhagurutsa mu rugendo igihe bibaye ngombwa kagwa Bibiliya yarambwiye ngo abantu yari babiri umwe yaguye undi aramubyutse ariko akaga kariho nuko umwe yaguye ahita yumva kagiye ku muzungu Imana idufashe cyane ni nayo mpamvu wowe wakoze muri ubu buryo utekereza izi nzira ntago ari byo garukiraho ngaho garuka mu muhamagaro w'Imana ugaruka ku Imana yaguhamagaye kera wifuzaga yuko abantu bakizwa ndetse bakaza bagakora n'umurimo w'Imana ariko urashaka kuba mu murimo w'Imana wenyine ese uwo murimo w'Imana wenyine uzaba muti ukeneye abagufasha urashaka kuba mu nzego z'ubuyobozi runaka ubira gusaba kusenga Imana Imana ikakuzamura Imana ifite abantu benshi yakwimika kugira ngo bakorere Imana ntago ari wowe Kampala ahubwo wowe senga Imana Imana igutoneshe mu bari ruhande ikindi kintu namaze kwitegereza ko abantu ntago bagikizwa ku giti cyabo ahubwo usanga bagendera ku birenge by'abandi bantu kandi umuntu akwiriye gusenga Imana ku giti cye bityo rero Imana itugirire neza ni nayo mpamvu nasoza mvuga ngo iyo umuntu wese wabaribonyeho ibi bintu akwiriye gusenga Imana kugira ngo Imana imweze kandi mutunganye ni izo message nari mbazaniye
kandi impamvu mbizanye mbabaye ntishimye nuko tubibona mu buzima bwa buri munsi. Imana itugirire neza kandi Imana ikomeze kubafasha ndetse nabo bya